Mugi imvura yagwaga imihanda ikangirika no mu mazu y'abaturage y'imvura yayegezemo. Urugero ni urugo rumwe ruherereye mu murenge wa Nyakabanda w'akarere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Ibintu byose byangiritse, mashine, amateleviziyo n'ibindi bikoresho byo mu nzu nabyo bihinduka urwondo gusa. Ntabwo bikorohera kuvugana na nyir'urugo kuko avuga ko ibintu byangiritse byinshi atabona umwuka wo gupfa kubivuga. Gusa ariko hari bamwe mu baturage bagize ubutabazi bihutira kujya gutabara abagenzi babo kugira ngo barebe niba babona aho bakinga umusaya, nubwo ngo icyizira ari gike bitewe n'uko ikirere kigaragaza imvura nyinshi ishobora gukomeza kugwa. Yitwa Fabrice, ahangaha ni mu mudugudu wa Ntaraga mu murenge wa Nyakabanda. Turi mu gikorwa cyo gutabara umuvandimwe wahuye n'ikibazo cy'amazi menshi kubera ruhurura zuzuye n'imvura nyinshi yarayiguye mu mugoroba washize. Amazi ararengagera hano mu rugo rwe, urabona ko bigaragara hari ikibazo kinini cyane, amazi yarageze hejuru nyine, ubu tumaze kugabanyaho gatoya iracyakomeza. Ntago byoroshye kuko nkuko bigaragara nyine haracyarimo ikibazo, nanone haracyarimo ikibazo cy'amazi n'umuhanda wangiritse cyane ku buryo n'ubu ngubu nubwo bishobora kuba tubikuyeho, ariko dufite ikibazo ko ejo n'ejo bundi yongeye kugwa n'umuhanda umeze kuri ya mazi yagaruka n'ubundi ntacyo tuba dukemura. Banyita mudakemwa rwa polize, twebwe kuko dutuye hano hafi yo no mugabo tubimenya mu rukerera kuko buri muntu wese yari mu ngo ze kuko hari ninjoro. Twageze mu rukerera aratwitabaza avuga ati hano abaturanye mugere mu rugo murebe dusanga inzu hose byuzuye, hanze huzuye, dukoresha uburyo tugabanya. Ariko nubwo ikibazo gihari n'icy'amazi nk'uru ubona nta mazi ahari yo kubigabanya mu nzu n'iki, tujya gushakisha uburyo bwose twabona n'amazi kugira ngo bigabanuke. Ndabona hari icyizere ko bishyiramo ni ukugabanya, ntabwo birarangira ariko ni ukugabanya kugira ngo nawe agire ahantu arabaherereye nyine. Hagati ariko abo baturage bakomeje guhura n'izi nsanganya mu gihe ikigo cy'igihugu gishinzwe iby'ubumenyi bw'ikirere Meteo Rwanda cyatangaje ko imvura idasanzwe igomba kugwa tariki ya 17 kugera ku itariki ya 20 Mata. Abaturage bagomba kuyitondera kuko izaba ari nyinshi cyane. Celestin Nawirusha Amaboko, BTN TV.